Ntiwiga ku ishuri rwose. Ni mutoya harimo nubwo mbona nakubita. Yisanga rwose wabura. Papa. Umuntu w'umusaza. Umuntu w'umusaza nkawe. Ndi na sushefu mu ishuri. Ndabizi ko rero shefu. Reka nze rero njya kuzana uwa mbere. Uyu w'inataba uwa nyuma mu ngagi. Umuntu wa mbere. Umuntu wa mbere namusohokana mu gikoni gicuruza ubugari. Reka tubifate turebye. Ubwo tugiye kuzana amanota. Turaje. Reka uwa mbere. Yizere ko muba abana. Uwa mbere. Munengu. Wicaye mugabo wanjye. Ese mugabo wawe. Wowe biriya byana byacu. Ubona bimeze bite? Kuko abana bazima twabyaye ubita imyaka. Bagewe bakaba. Reka umwana yoga icyo umwongeje. Umwita icyaha. Umwana azamwita ate? Turiya twana twanjye. Ubundi ubona mbona si ubwenge nuko ujya mbona Kamubwira mugani. 900 kuva aho twiciye ikigo akajya ku kindi kigo. Asigaye azana amanota menshi. Sigaye numva ngo 900 n'icyongereza nta kindi gusa. Yego ko asigaye azi icyongereza nk'ibi. Ni n'umuyobozi mu ishuri rero. Asigaye n'umuyobozi ngo ni sushefu. Ehe, ni sushefu. Ubu ni umuyobozi mu ishuri. Yizere yuko ari uwa mbere. 92. Amanota yanjye. Udona utara. Ari umasaka umushishi. N'icyawe nizere yuko ugomba kukijyana cyose n'icyawe. Na wa muri mugera ku kabande. Byose nitange kuko ibintu nakoze. Nagahuma munwa. Ariko kuterekana biroti ukomeza kwifata. Zana turebe. Yabaye uwa mbere. Uwa mbere 92. Yabaye uwa mbere. Mu bana 95. Mashimapu niwe mwana wa nyuma ya. Baba we. Akora mashimapu. Ntugakore ku nda ya sosha. Iyo papa wawe ruriya ni ubude. Ese niba mbarureba ukaba utari kutwerekana Nyereka biroti yawe. nzamwereka amanota yawe. Mu bana 55, Mashimapu yabaye uwa mbere. Noneho 900. Fasha biroti turebe ko nuzuka umwanya nawe nawe ukubwira. Narebye mbona Mashimapu. Yewe we. Mashimapu yabaye uwa mbere. Ndarumvishije we mbaye papa Ariko ndarumvishije. se 900. Yewe we yabaye Atukuwa. yabaye. Kuva nakwiga nzi kuvuga ngo speak loudly. Ndarumbishije mada ndarumbishije mbaye papa ndarumbishije. Ndebera yabaye koko umwana Ate 900 wa uwabaye 95 mu bana Ariko 95. ko narababwira ibigwi byanjye. Ibi 900 cyane. Ari njye urenze. Papa aba wicaye. Babigisha mu ntebe. Ndabizi nawe ibyawe ndabihaji ndabirambiwe ndabirambiwe. Noneho akabuno kanjye ubu ngubu kagiye kubyibuha numva. Sha wabimenya. Baba we sha mbaye papa ndarumbishije. Icara nkubwire, icara nkubwire papa. Icara nkubwire. Sha Noneho njyewe rero papa. umushinga ndakukwica. Itonde wumve papa. Ibintu byabaye. Njyewe muteze yo. Njyewe nagiye gufata biroti. Mashimapu kubera ko yazifashe imbere yanjye numva bamuhaye amakuru bamuhaye amakuru yuko yabaye uwa mbere. Ndavuga nti ibintu yakoze ni nagurutse ndaguruka ndagenda ngera kwa mwarimu atanga biroti atanga biroti atanga biroti atanga biroti atanga biroti. Ukicara aho ngaho. Umva ukimbwira ayo magambo. Nyicayeho Utegereje iki? nanarambije. Umva njyewe ukimbwira ayo magambo. Ibyo ndabirambiwe. Mvuze ngo mbare rimwe tuturutu. Ako papa wajya ureka kuzamuka cyane. Wajya ureka kuzamuka cyane nkakubwira. Ibi byana byanjye byarandemeje. Mwabwitonde nyine mbabwire ni mwese kuki muca Mwana wanjye. Mutange no kumva mwicare mbanze nsoze ibyanjye mwicare mbanze nsoze ibyanjye nyine icyo mbabwira ni mwumve papa papa nawe arasuzugura ubwo nawe mujya musuzugura nimwumvikana nimujya musuzugurana nimwumvikana mujya gukora byaha Bagire papa wowe ushaka gufuhira sosha. Njyewe nakomeje Cyane ubundi ushaka kwegera mama bite byawe. Noneho nguko rero mama nawe papa. Mashimapu niyo yabaye uwa mbere. Reba ibinyeshuri twigana ukuntu bingana. Mu kigo turi abanyeshuri bagera mu 700,000 na ariko nari Mashimapu.